Jesus, tugushimiye neza yawe Kristo, imitima yacu ikubone muri aka kanya mwami. Ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro, uvugana n'imitima yacu ndetse n'imitima y'abakwiringira bose mwami. Umugisha wawe ku bagaragu bawe bose Kristo. Haleluya. Mbere yo kundema yaremye byose, ashyiraho ngo mbyite amazina. Mbere yo kumumenya yankunze kera, ancungura nkiri mu ngeso mbi. Mbere yo kumumenya yankunze kera, ancungura nkiri mu ngeso mbi. Mbere yo kundema, mbere yo kundema yaremye byose, anshyiraho ngo mbyite amazina. Mbere yo kumumenya, mbere yo kumumenya yankunze kera, haleluya, ancungura iri mu ngeso mbi. Mbere yo kundema, mbere yo kundema Imana yaremye byose, ishyiraho ngo mbyite amazina. Mbere yo kumumenya, mbere yo kumenya Yesu, yankunze kera, acungura iri mu ngeso mbi. Mbere yo kukurema nawe, mbere yo kundema yaremye byose, ashyiraho ngo mbyite amazina. Mbere yo kumumenya, mbere yo kumumenya yankunze kera, ancungura. Haleluya, uri Imana ifite imbaraga. Mbere yo kundema, mbere yo kundema Imana yaremye byose. Haleluya, natwe iraturema kugira ngo dutangire tubyite amazina. Mbere yo kumumenya, mbere yo kumumenya yankunze kera, acungura iri mu ngeso mbi. Haleluya Yesu. Uruwera wa Isirayeli uri ibyishimo byacu, niwe waturemeye ibyiza Kristo, duciye bugufi ngo uhabwe icyubahiro. Yes, Lord. Yes. Mfite impamvu zo kuririmba, numva nuzuye
amashimwe n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mutima uguye umwuma n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe n'ukuri umutima wanjye n'ukuri umutima wanjye urabyemeza n'ukuri urabyemeza ko wera ni wowe n'ukuri umutima wanjye n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe n'ukuri umutima wanjye n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe n'ukuri umutima wanjye n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe mfite impamvu nyinshi mfite impamvu zo kuririmba numva nuzuye amashimwe menshi amashimwe kuko n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe n'ukuri umutima wanjye n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera hari impamvu igenera hari impamvu igenera guca bugufi Haleluya aririmba indirimbo zishimwe n'ukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe n'ukuri umutima wanjye n'ukuri umutima wanjye urabyemeza mwami Imana ikomeye
uwera. Dushingiye ku byo wakoze mwami, hari icyizere ko n'ibisigaye uzabikora. Nukuri umutima wanjye, nukuri umutima wanjye, urabyemeza nukuri. Urabyemeza kubera ni wowe. Haleluya. Fatanya natwe kuzamura izina ry'Imana. Reka dusenge kugira ngo dutangire kuganira ijambo ry'Imana. Data, ndagusaba kugira ngo utange umugisha n'amahoro, utange ibyishimo n'imbaraga, utange amahirwe n'ibitekerezo byiza kubaza gukurikira iri jambo ryawe. Ndagusabye mwami kugira ngo abaza gukurikira bose bafite n'ibibazo bitandukanye, ibyifuzo bitandukanye, bari mu miryango itandukanye. Ndasaba ko ugera ku cyifuzo cya buri muntu wese ukamuha igisubizo. Ubufasha butangwa nawe mwami. Ubwo tuganira ijambo ryawe, Mwuka Wera aragenda akora kandi akore ku kintu cyose kiri ngombwa cyangwa se cy'ikibazo mu buzima bw'umuntu uza gukurikira iri jambo ryawe. Ndagushimye ko utanze umugisha n'imbaraga, ndagushimye ko uhembuye, kandi ndagushimye ko ushubije mu imbaraga ku bacitse intege. Mu izina ry'Uwiteka dusenze, urakoze, amen. Tugiye kuganira hejuru yo kwizera. Kwizera ni imwe mu mpano z'Imana, impano zitangwa n'Imana, kandi ni impano ikoreshwa n'abantu benshi cyangwa se igomba no gukoreshwa n'abantu bose, kuko iyo hatari ukwizera hapfa ibintu byinshi. Kwizera tuyikoresha nk'impano, nanone ikongera igakora nk'ubuzima bw'abakristo cyangwa se ubuzima bw'abantu bemera Imana. Kwizera rero, iyo tuganira kwizera, ni ijambo ryagutse, ni teme nini cyane, ariko nanone igoye kugira ngo abantu bayumve. Abantu bavuga kwizera ariko batabibamo, batabitunze, batagendana no kwizera. Ariko ubwo tugiye kubiganiraho, ndatekereza ko abantu bagenda bumva, bagenda basobanukirwa, bagenda bamenya akamaro ko kwizera n'uburyo kwizera ushobora kugenda gukura. Kwizera kurakura. Kwizera kurakura, ntatangira ari umubebe yizera utuntu duto, afite utuntu duciriritse, ariko uko agenda aba mu Mana, agenda aba mu ijambo ry'Imana, agenda akura akagera ubwo aba umuntu mukuru mu buryo bwo kwizera, mu buryo bwo kwemera, mu buryo bwo kugendana n'Imana. Rero ni ubuzima. Kwizera reka mbizane mbyite ubuzima. Ubuzima bw'umuntu, umuntu aravuka, yarangiza akagenda akura, akagera ubwo aba umuntu mukuru, ushobora kugishwa inama, ushobora gufasha, ushobora kubera abandi bantu umugisha. Rero impano yo kwizera nayo igomba kuba ubuzima, igomba gutura muri twe, tukamenya ko tugomba kubana nayo. Abafite ukwizera banyura mu bintu byinshi bikomeye kandi bagatsinda. Ariko iyo badafite kwizera, abenshi bapfira mu nzira, abenshi bapfira hagati badashoje urugendo. Rero abantu benshi bapfa batageze ku byo bari barizereye kugeraho, kubera impamvu zitandukanye, kubera ubwoba, kubera intambara zabaye ndende. Ubundi urugamba iyo rubaye rurerure, abantu benshi barananirwa, bagapfira mu nzira, bakabivamo. Ariko nagira ngo mbakangure, kwizera bigomba kuba ari ubuzima bwacu bwa buri munsi, kuko turi ku rugamba, kandi urwo rugamba ni urugamba rutoroshe, ni urugamba turwana na Satani. Satani ashinzwe kurangaza, azananiza abantu batandukanye. Kandi iyo tureba Satani, ntatinya ubukire cyangwa se ubutunzi bw'abantu, ntatinya abakomeye, ntatinya abanyacubahiro, ntatinya abakene, ntatinya imfubyi, ntatinya abapfakazi. Satani rero yinjira muri domene zose, cyangwa se yinjira mu nzego zose z'abantu akarwana, kandi icyo ashinzwe
ni ukurangaza. Yinjira muri business akakurangaza, ugatakaza ibyiringiro, ugatakaza umurongo. Yinjira mu rugo rw'umugabo n'umugore bari bakundanye, barashakanye, babanye neza, barabyaranye, bafitanye ubuzima bwiza cyangwa se babanye neza, akinjira akabavangira kugeza ubwo basubiranamo, bakangana, bakicana, bagatongana, bagatandukana. Rero Satani tugomba kumumenya neza, tukamenya ko n'umwe cyangwa se ni umwanzi wo kwizera. Kwizera rero niyo mpamvu mbakangurira ko bigomba kuba ubuzima, bikaba ubuzima, bikaba muri twe, bikaba mu buzima bwacu, bikaba mu mibereho yacu. Twaza dukora ikintu cyose hakaba harimo ukuboko cyangwa se inkingi yo kwizera. Reka turebe ijambo twatangiriyeho tuvuga cyangwa se ijambo twasomye n'ubundi niryo dukomerezaho. Abaheburayo ibice 11 umurongo wa mbere. Tuze kuhasoma, mufate umwanya muhasome. Ni ijambo rigufi cyane cyangwa se n'umurongo utari muremure. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Ibyo nibyo biduhamiriza yuko ibyo tutarebesha amaso yuko ari ukuri. Rero kwizera bigomba kuba ari kingi ikomeye y'ubuzima bw'umukristo. Hari igihe dutekereza ngo ese abapagani ko bagera ku bintu bikomeye, ese abapagani ko bagera ku bintu binini, ese abapagani ko bafite inganda, ko bafite amazu manini, ko bafite amahoteli manini, ko bafite indege, ko bafite amato, ko bafite buriya. Nagira ngo mbibasobanurire nabyo mubyumve neza impamvu ushobora gusanga umupagani, umuntu utarakizwa, afite ubukire bukomeye. Ibintu byose ni ukuvuga ngo abera b'Imana bari mu isi cyangwa se ubuzima bw'abakristo bari ku isi, ni ukuvuga ngo ibintu byose birakorwa bikagenda bikaba byiza kubera ko itorero rya Kristo rikiri mu isi, kubera ko abera b'Imana bari ku isi. Twebwe twasenga Imana ikohereza imvura. Iyo yohereje imvura iza ku babi n'abeza. Ni ukuvuga ngo b'abapagani bari mu migisha yacu, baraprofita kuba turi mu isi, kuba tubasengera, kuba dusengera abatuye isi. Iyo tugiye gusengera igihugu ntabwo tuvangura, ntabwo tuvuga ngo turasenze kugira ngo abakristo aribo bagire umugisha, abapagani bareke kugira umugisha. Ahubwo ni igikorwa dukora kandi kikagera ku bantu bose. Ikindi kandi abakristo ntibagomba kugirira abapagani ishari, kubera ko twebwe dutegereje ko bari abantu, tubategeye amaboko ko turasenga. Ni naco icyifuzo cyacu gikomeye, ko turasengera abapagani. Bariya bakire bakomeye bazakizwa, baze babe abavugabutumwa, babe abanyamasengesho, ndetse babe n'abapastori. Urugero rutoya, twese twagiye dukizwa tuvuye mu byaha, tuvuye mu isi, tuvuye mu bibazo bikomeye biri hanze ahangaha. Rero Imana iyiza kutwima kubaho cyangwa se kuvuka, ikavuga ngo abangaba kubera ko babyawe n'abapagani ntibavuke ntibabeho. Abo bantu bose nibo dushinzwe kubwiriza. Abatuye isi dushinzwe kubabwira ubutumwa bwiza kugira ngo nibizera baze bakorere Imana. Turabategereje rero, ejo n'ejo bundi bazaza kugira ngo bakorere umwami. Kwizera rero navuze ko gukura, kwizera kurakura, kwizera kugenda kwaguka. Kwizera ndabivuga mu bice bibiri. Hari ukwizera kw'iterambere ryo mu buzima busanzwe, kwizerera ibintu bisanzwe. Impamvu mbizanamo nuko nico kintu abantu bakunda, ni naco kintu abantu bifuza, ni naco kintu abantu basengera. Ikintu kirimo kunsetsa gitangaje, abantu baraja ku ikoranabuhanga kuko mubibona turimo tubikora, ariko bakaba basaba, ibo bakaba babikoze ari objectif yo kugira ngo babone amafaranga, babone ubukire, babone ubuzima, babone ibyo barya n'ibyo banywa. Bakabatereka tuje ku ikoranabuhanga, abantu nibatureba ari benshi, nibakurikira ari benshi, tuzahembwa. Ibyo nibyo abantu barashakira amafaranga, ubukire mu mpano bahawe.
waba uri umuhanuzi ugashakisha ubukire bwo mu isi, ubushakisha impano y'Imana, Imana iba yaguhaye. Waba uri umunyamasengesho ukabikoresha kugira ngo ubone ubukire. Waba uri umuririmbyi ukabikoresha uvuga ngo reka mbe icyamamare, reka mbe umuntu ukomeye, reka mbe ikirangirire kugira ngo nzabe umukire, nzabone amafaranga, nzabone ibyo ndya n'ibyo nambara. Ariko ukwizera nshaka kubabwira, kwizera gutangwa n'Imana, kandi kwizera ntikutubuza gukora imirimo isanzwe yo kutubeshaho, kugira ngo nituza gukora umurimo wa Data, dukora umurimo dushaka guhesha abantu bose umugisha, kugira ngo abantu batuye isi bagire umugisha, bagire amahoro, bagire ubuzima bwiza, babone ibyo barya, babone ibyo bambara, bige, bagire amagara mazima, kubera kuko twebwe turi abakozi b'Imana, turi abakozi bisumba byose. Rero muri uyu mwanya iyo tubafasha, ntabwo tuba dukoramo na business ngo tuvuge ngo reka dufashe abantu kugira ngo ejo bazadufashe, kugira ngo ejo bazatugaburire, kugira ngo ejo bazatwambike. Ni impano tuba duhawe n'Imana dukoresha kugira ngo dufashe abatuye isi bamenye ukuri. Rero kwizera nagira ngo nongere mbivuge mu rwego rw'iterambere ryo mu mwuka. Iterambere ryo mu mwuka ni ikintu gikomeye. Iterambere ryo mu mwuka ni ukuvuga ngo ni ukuva mu bubebe. Ububebe, ababebe mu mwuka niba abakristo batoya bivumbura, barakara, batamuhamagara, batamubwira gusenga, batamubwira gukora imirimo mu rusengero, akaba arivumbuye. Batamuhamagara kuri telefone akavuga nti nje ni umukristo ntabwo bampamagaye, reka mve mu itorero, reka mve mu murimo, reka ntaco nakora kubera ko nje batamvuga, batampamagara, batanyitaho. Abo ni ababebe. Abo ni abantu baba basabwa gukura. Rero mu buryo bw'umwuka tugomba gukura kugera ubwo tugera ku gihagararo gishitse. Urugero nabaha, nk'ubu ngubu abantu bagize igihe bari mu ngo kubera ikibazo cya corona. Abantu bari mu ngo, abantu bari ntabwo barimo bakora, akazi ntabwo kagenda neza, abantu bagize ibihe byo gushakisha ibyo barya n'ibyo bakora, benshi akazi kazahagarara, akazi ntagahari, baribaza ibintu byinshi. Iyo ari ababebe mu mwuka baragwa. Aravuga ngo Imana itaza kunyima akazi, akavuga nti Imana yanyambuye akazi, Imana yanteje ibibazo, Imana yanteje indwara, nahuye n'ibibazo bikomeye, Imana yaretse corona iza, ndetse abahanuzi mwavuze yuko mwari mubizi ko izaza, none corona iraje intwaye akazi, intwaye ibintu byanje biragiye, nari mfite business none yahombye, none nzakora iki? Akavuga nti Imana ngiye kuyivaho kubera ko yaretse corona iraza, none corona itumye takaza akazi kanjye. Rero kwizera ntigukangwa na corona, kwizera ntigukangwa n'ibihano Imana yohereza, kwizera ntigukangwa n'ubukire, kwizera ntigukangwa n'ubukene, kwizera kurakomeza. Kwizera iyo byamaze kuba ubuzima nkuko nabivuze birakomeza. Kwizera kurakomeza, imigisha irakomeza. Turarya tugahaga uyu munsi, bwaca tukongera kandi tugakenera kurya. Umuntu afata amafunguro nimugoroba ariko bugaca ashonje, ugafata icyayi mu gitondo ariko waza kugera saa sita ukumva urashonje. Kubera iki? Kubera ko umubiri ukenera kugaburirwa. Kwizera rero ndashaka kubabwira ko kwizera kugomba kuva ku bintu tubonesha amaso gusa. Amaso aradushuka, amaso atwereka ibibazo, amaso atwereka intambara, amaso atwereka abatsinzwe, abananiwe n'urugendo rwo kuja mu ijuru, noneho tukumva tugize ubwoba. Amaso atwereka corona ko yaje, corona kwiriho kw'isi yose, ikakwereka yuko utazabaho, utazarama, ikakwereka yuko utazagira ubuzima bwiza, ukumva urihebye. Ariko ndabivuga muri ubwo buryo bubiri kugira ngo mugende mutekereza kandi urebe uburyo wakwaguka ukaba umuntu ukomeye kandi umuntu ugendana n'Imana mu buryo ukomeye. Kwizera kw'impano. Kwizera yari impano. Kugira amaso areba kure. Kwizera
ntikuza gukangwa n'ibintu bikomeye. Reka mbabwire, Imana yo ntigira limite ku bintu bijanye no kwizera. Imana irihagije. Imana ifite ubutware n'ubushobozi buhagije. Ahubwo twebwe tugenda dufata agapande gato ko kwizera bitewe n'ibyo tugezeho, bitewe n'urwego ugezeho rwo kwemera imbaraga z'Imana no kwizera Imana ishobora byose. Reka abantu benshi atekereza ko Imana hari ibyo ishoboye hakaba n'ibyo idashoboye, ariko nagira ngo mbabwire ngo Imana ishobora byose, ntifite limite. Niyo tangiriro kandi niyo herezo. Ni ukuvuga ngo iyo iragenda, kwizera kuragenda kugapenetra, kugasenya, kukinjira n'amabanga akomeye ya Satani, kugasenya ibirindiro bya Satani, kugasenya imigambi yose ya Satani. Satani arapanga kugira ngo asenye iby'abana b'Imana, ariko iyo hari ukwizera, kubera ko Imana idafite limite, iyo uri umuntu ufite kwizera, iyo uri umugabo ufite kwizera, iyo uri umusore ufite kwizera, iyo uri umugore ufite kwizera, ukagendana n'Imana, ukumva ko Imana iri mu buzima bwawe, urakomeza urugendo, urakomeza, ntabwo uhagarara, ntabwo utinya ibihe, ntabwo utinya amajwi, ntabwo utinya amakuru y'incamugongo, ntabwo utinya abandi bapfiriye mu nzira, ntabwo utinya kubera ko hari ibyananiranye, hari ibyo abandi bantu bananiwe kugeraho. Ahubwo umenya ko Imana ishobora byose, umenya ko Imana ifite ubuzima bwawe, umenya ko Imana idakangwa n'abakomeye cyangwa se n'aboroheje. Kwizera rero nagira ngo tubikure mu bintu bitoya. Kwizera ibintu bito. Abantu bizerera malaria ko ishobora gukira kubera ko hariho umuti wa malaria. Abantu bakizera ko gripe ishobora gukira kubera ko bazi ko hari umuti wa gripe. Abantu bizera ko ibintu bito ko bishoboka, ariko ibinini bakumva ko bidashoboka. Ariko nagira ngo mbabwire ngo kwizera tubizanye ku ndwara, hari indwara zikomeye, hari za kanseri, hari za korona, hari za sida, hari za diyabete. Ni ukuvuga ngo biriya birwara bisa naho bidakira, bibana n'abantu, abantu bakabana nazo ubuzima bwabo bwose. Iyo ugeze kuri urwo rwego, ndabizi yuko abakurikira hashobora kuba harimo abaganga, hashobora kuba harimo abarwaye diyabete, hashobora kuba harimo abarwaye kanseri, harimo abashobora kubihuza na siyanse, akavuga ngo uyu mu bishop ko ariho avuga kwizera, kandi nkaba narize siyansi ikabinereka yuko ibi bintu bidashoboka, ariho avuga kwizera. Rero ni aho ngaho gukora. Ubundi kwizera ntabwo gukora ku bintu byoroheje. Iyo byoroheje biba byoroheje nyine, iyo ubifitiye igisubizo ntabwo wakwizera, ariko wizera ko ugeze mu mwanya w'ikibazo kidafite igisubizo. Ugeze kwa muganga bakakubwira ko urwaye kanseri kandi igeze mu rwego rwa nyuma, ugiye kuzapfa, ico gihe wizera. Kwizera ni ugufata ya confiance ufitiye Imana, cyangwa se ca cizere ufitiye Imana, ukavuga ngo Imana, kubera ko nyifitiye icizere, kubera ko nyizi neza, kubera ko nayibonye. Imana rero tuyibona ryari? Tuyibona mu buzima bwa Gikristo, mu rugendo. Hari evaluation ikorwa n'abashumba. Umushumba akakwitegereza akavuga ngo uyu mukristo ni umukristo mwiza. Hari ibintu 5 mu itorero uyu mukristo yujuje, kandi ibi bintu nibyo mureberaho ngasanga ari umuntu wo kwizerwa. Bya bintu 5 wujuje mu itorero, umushumba wawe iyo agukoreye evaluation akakubwira ngo uri umukristo mwiza, kubera ko wujuje ibisabwa n'amabwiriza y'itorero. Ibyo bibiri dusaba ndabona ubyujuje, ibyo ndeba nje nk'umushumba wawe. Umushumba iyo aguhaye amanota aba ari ikintu gikomeye. Noneho iyo urwaye, iyo uhuye n'ikibazo, uhita uhagarara kuri bya bintu umushumba yakubwiye. Twavuga ati umushumba wanjye yaranyitegereje, naganiriye nawe mu gihe nakoraga umurimo, dore uko amanota yampaye. Uhera kuri ya manota twavuga ngo man, nzi ko uri umwana, nzi ko uri umunyembaraga, nzi ko ushobora byose, nzi ko wandemye mu shusho yawe, nzi yuko ndi umuntu w'agaciro,
nzi yuko ni umuntu udasanzwe. Aha, uhagarara kuri ibyo bintu ukavuga ngo mana ya pastori wankoreye evaluation, mana nemera kaba ndakora ibyaha runaka, ukabisita ukabivuga, ugakora liste y'ibyaha, ukavuga ati ibyaha nabyo narabiretse, ahasigaye hari ibyaha bishobora kuba biza bikanyura mu mutima wanjye ntazi, ndatekereza nshobora gukora ariko ntazi, ariko ngusabye support, ngusabye ubutabazi, untabare, umfashe, umbabarire, wirengagize ibyo bintu byose naba narakoze mu kutamenya. Tahasigaye mwami, hari ibintu bine shaka gukora muri plan, mu nzozi zanjye, mu bitekerezo byanjye, hari ibintu nifuza gukora mwami. Ni ibintu bine, ukabivuga mu mazina, ukavuga ngo nunkiza iyi ndwara, ndashaka gusengera abapagani 10 n'urugero, ndashaka ko mu myaka 5 iri imbere nzaba nashizeho program yo gusengera ibintu byananiranye, ndashaka kubaka inzu yawe, insengero nibura 5 mu myaka 5 iri imbere. Ukareba ya mihigo wafashe washize mu mutima, ukayizera, ukavuga ati mwami, none amaraso yanjye ndasaba ngo yivange n'amaraso yawe, amagufwa yanjye ndasaba yuko ari wowe uyakontorora, ni wowe umenya ibikwiye. Igufwa ryaboze, igufwa rirwaye uri bukuremo ukarisimbuza irindi, birashoboka kuko ushobora byose. Warangiza kwavuga none mwami, nizeye yuko ibyo kurya ndi burye, mbari dodo uza gufata n'umuceri, ukavuga ati ibi byo kurya nibyo biri bumbere umuti, kandi nizeye gukora kwawe yuko uri umwami w'ubuzima bwanjye. Ukabyizera ukavuga ati minsi 5 ndabandya dodo n'umuceri, kandi nizeye gukora kwiki kw'Imana. Ukabikora mu minsi 5, kanseri iraba yagiye. Kubera iki? Kuko wizeye. Wizeye kandi wahagaze ku ijambo ry'Imana, wahagaze ku nkingi z'ibyo wifuza gukora muri plan yawe y'imyaka 5. Kwizera rero nuko niko gukora. Urizera ukavuga ati ndagiye kandi ndabigeraho. Iyo wemeye ijambo ry'Imana ukarihagararamo, Imana iragukoresha. Hari igihe dutekereza muri Bibiliya ukareba ukavuga ati ariko Musa cyangwa se Moise, Imana yamukoresheje ibintu bikomeye. Ukavuga ngo iriya Mana yakoresheje Mose ikamukoresha ibintu bidasanzwe, taho yagiye n'ubiri kumwe nawe. Inyanja itukura ishobora kubikura imbere kandi kuyambuka, kabambuka ku butaka biroroshe. Ukavuga ngo Imana yakoranye na Mose, Imana yumviye Mose, Imana yagendanye na Mose ikamukoresha ibintu bikomeye. Nanje birashoboka. Nagira ngo kubwire ngo kwizera ni ukwemera. Shobora kuvuga ati ariko Noah, ni gute Noah yubatse inkuge, ni gute Noah Imana yagendanye nawe, ni gute Noah Imana yamukoresheje. Ukavuga ngo nanje ngomba kumera nka Noah. Kandi birashoboka kuko ni umuntu nkanjye, ariko Imana yamukoresheje ibintu bidasanzwe. Ukavuga ati birashoboka nanjye. Ukavuga ati ariko Imana kubera iki yakoresheje Yosefu? Yosefu yabaye umuntu ukomeye. Kubera iki? Yanyuze muri gereza ariko arakomeza agera ku bwami, ku bushefu, ku buyobozi. Kubera iki nje bitakunda? Nagira ngo kubwire ngo iyo tureba mu isezerano rya kera tukabona intwari zo kwizera, n'uyu munsi mu isezerano risha barahari. Intwari zo kwizera zirahari. Mu Rwanda intwari zo kwizera zirahari, muri Amerika zirahari, i Buraya zirahari, muri Aziya zirahari. Abo ni bande? Ni nje nawe. Biraterwa nuko dushaka kugendana n'Imana, biraterwa nuko twumva tumeze mu buzima bwa Gikristo. Nagira ngo mbabwire ngo ibintu birashoboka. Urifuza kugera ku nganda, nari mvuze ku burwayi. Uburwayi twamaze kwizera, kanseri yagiye. Nimba kanseri yagiye, ni ukuvuga ngo na corona ishobora kugenda, ni ukuvuga ngo na diabete ishobora kugenda. Biraterwa n'umuntu, biraterwa nawe uriho unyumva uburyo ushaka kwakira imbaraga z'Imana. Biraterwa nawe uriho unyumva ushaka kugenda uko Imana ishaka. Hari ibintu twibutsa Imana
iyo tugiye mu kwizera. Twibutsa Imana ibyo twabonesheje amaso, kubera ko Imana igomba kuba iri hafi yawe, ugomba kuyumva hafi. Ntugomba kumva ko Imana iri kure. Iyo twumvise ko Imana yagiye kure turarohama, dutangira kumva ubwoba, dushobora kwambuka inyanja, kuko uraza kumva utangiye kugira gute? Kurohama. Kubera iki? Kuko wumvise Imana yagiye kure yawe. Ariko Imana nuyumva hafi, ukumva ko iri mu buzima bwawe, kumva ko Imana igendana nawe, ibintu birashoboka. Nagira ngo mbabwire ngo mu buzima bw'umwuka, nari mvuze mu bisanzwe, mu bigaragara, mu burwayi, mu mazu, amahoteli, inganda n'ibindi bintu byose twifuza dushaka kubona. Kugira akazi keza kaguhemba nibura ibihumbi 10 by'amadolari, kugira akazi kaguhemba nibura ibihumbi 50 by'amadolari, kumva ko wakorera miliyoni y'amadolari mu gihe cy'ukwezi cyangwa amezi 2, birashoboka. Kubera iki? Kwizera. Kwizera, abantu bagera muri urwo rwego baba barahereye hasi. Kwizerera utuntu duto. Ndabizi yuko abanyamakuru baba bifuza za kamera, baza amazina ya za kamera zifotora neza, zifata amashusho meza, barabitekereza, bakabitekereza, bakabyifuza, bakabisengera. Asaba kamera, agasaba kamera, kama ngo nimbona kamera nzaba ngiye kuba umukire kubera ko nzaba mbonye kamera nziza. Akayisengera, akayifuza, akayishaka, akayigeraho. Yamara kugera kuri kamera akavuga ati hari ibindi nifuza noneho kugeraho. Ndifuza kugera ku rundi rwego, kugira za kamera noneho zirenze imwe. Atangira kugira za kamera zirenga 5, 10, ugakomeza ukavuga ati noneho ndifuza kuba umukire mu rwego mpuzamahanga. Ukazamuka ukaba umukire mu rwego mpuzamahanga. Ibintu byose bigenda bizamuka, bigenda bikura. Ni ukuvuga ngo mu buzima bwo kwizerera ibintu bisanzwe, inzu, imodoka, akazi keza, twabishoboye. Kubera iki? Ni ukwemera ko Imana iri kumwe nawe. Ni ibintu bisanzwe. Kwizera mu buryo bw'umwuka, ukavuga ngo nje mu buryo bwa Gikristo, ndashaka kugenda uko Imana ishaka, ndashaka gukoreshwa n'Imana, ndashaka kuzaba umupastori mwiza, ndashaka kuzaba umukozi w'Imana mwiza. Ukabirema, ukabisengera, ukabyifuza, ukabibwira ababyeyi, ukabibwira pastori wawe, ukamubwira ati mushumba, ndumva shaka ko undera, ndashaka kuzaba pastori mu myaka iri imbere, none umfashe unsengere, ungire inama kugira ngo nzavemo umupastori mwiza. Aragusengera, agatangira kurera impano ikurimo, impano igakura. Ushobora kuba uri umuririmbyi, ukavuga ati mushumba, ndumva ndi umuririmbyi kandi ndashaka kuririmbira Imana, ndashaka kuba umukristo mwiza, ndashaka kuzamura itorero, ndashaka kuzamura ibikorwa by'itorero koresheje impano yo kuririmba. Abantu benshi iyo bageze ku mpano zabo, batangira kumva ko bakwigenga, bakumva ko bakwiyobora, bakumva ko bajya ku gatuti, baje imbere. Twese ntabwo dufite impano zo kuba abayobozi, ariko twese dufite impano zo kubasha gukora tukanezeza Imana, ubwami bw'Imana bukaguka. Iyo dutekereza twese tugiye kuba abayobozi, ntabwo byashoboka. Igihugu kigira umuyobozi umwe. Usanga igihugu gifite perezida umwe kandi akayobora abaturage miliyoni nyinshi z'abantu, kandi bakayoboka, bakagendera ku mabwiriza y'igihugu, kandi bakaba abanyagihugu beza. Ubundi twese tubaye abapastori byaba ari byiza, tubaye dufite izo mpano. Ariko nimba tudafite impano imwe twese, birasaba ko kugira ngo twubake umubiri wa Kristo, impano dufite zitandukanye, buri wese nakoresha impano ye. Uko ndabwiriza, hariho abafata amashusho. Mudahari, ninde wafata aya mashusho? Mutabikoze, ninde wabikora? Ni impano zanyu, nibyo mushoboye. Kwizera rero guhera ku kintu ufite, ukakirera, ukagisengera, ukakibwira Imana, ukacereka Imana, ya mpano igakura, ikazavamo impano igufasha kandi ifasha n'abandi bantu. Icyo tugendereye ni ukugira ngo dufashe isi. Mpamvu tubwiriza uyu munsi tugakoresha ikoranabuhanga, ni ukugira ngo abatuye isi batwumve. Nagomba gufata indege uyu munsi nkajya mu Bwongereza cyangwa nkajya muri Australia, ntabwo ndi bujyeyo, ariko ninkoresha ikoranabuhanga ndababwira nicaye hano, banyumve.
bakurikira ijambo ry'Imana. Kwizera rero nagira ngo mu buryo bw'umwuka impano dufite mureke tuzirere. Ndaza kubaha ubuhamya. Ndabaha ubuhamya kugira ngo mwumve uburyo kwizera kuza gukura. Je ntangira nasengeraga abarwayi mbarambitseho ibiganza. Umurwayi naje kumusengera bakamunzanira mu cyumba c'amasengesho. Kabanza nkabaza Imana, kayibwira ngo Mana umurwayi arwaye iki? Kambwira ngo umurwayi ni urugero baramuroze kandi azapfa mu gihe cy'uko. Nahitaga mvuga ntoke ubwo uyu muntu azapfa birarangiye kamurambikaho ibiganza, ariko nkumva amasengesho yaje ntagikomeza kuko ndumva umuntu yapfuye. Ariko uko nagiye nkura mu buryo bw'umwuka naje gusanga hari ikinyoma ca Satani. Satani yica abantu abibye bakaba baragiye. Iyo turangaye rero abantu baraducika bakagenda, ariko iyo tubaye maso dushobora kuvuga ngo se Mana uyu muntu napfa ubu arapfa akijijwe cyangwa arapfira mu byaha. Hakabi usanga agiye gupfa kandi apfire mu byaha. Abahanuzi bato hari igihe babona ikintu akabona agapande gato agahita avuga ngo nuko niko bimeze. Abonye ko umuntu ari bupfe ariko ntiyakurikiranye ngo amenye niba umuntu apfira mu byaha cyangwa se nimba apfa yakijijwe. Hari indi ntambwe. Noneho uza gusanga uko imyaka igenda ngenda nkura. Sanga nshobora gusengera umurwayi tirukana abadayimoni, nubwo abadayimoni bamwuzuye umubiri wose, ariko sinirirwa mvuga ngo abadayimoni nibasohoke bagende mu izina rya Yesu. Ariko nshobora gutegeka kuvuga ijambo rimwe gusa kavuga ngo umurwayi nakire. Simvuze abadayimoni, ariko ndavuze ngo umurwayi nagire gute nakire. Umurwayi agakira. Haleluya. Umurwayi agakizwa n'iki? N'ijambo. Ijambo ririmo kwizera. Kwizera kuza gukora mu bintu byinshi. Kavuga ngo umurwayi nakire, umurwayi nabe muzima. Arwaye abadayimoni, arwaye kanseri, arwaye sida, ariko iyo tutavuze sida cyangwa tuvuge kanseri, kandi ubundi ho mvuga nimba urwaye sida, nintavuga sida uravuga ati ariko mu barwayi yasengeye bishop ntiyavuzemo sida, no kuvuga ngo sida nje irakomeza. Ndatanga ingero ku bintu bike, ariko hari byinshi biza gukemuka. Tangira n'isengesho, numvise kwizera kumbwira ngo senga muri iri sengesho abantu ijambo uza kuvuga riraza gukora ku bantu batandukanye kandi babona ibisubizo kuko ari isengesho ry'imbaraga ritwika. Kubera ko kera ngitangira gusenga narasimbukaga. Ubungubu za kamera ziri imbere yanjye nagomba kuba natangiye kuvuga mu ndimi nkamanza nkiruka nkagera iriya kamera bakayinkurikiza cyangwa se bikabagora. Kubera iki? Kubera ko nasimbutse nirutse nagiye baba barangaye gato ntibabe bakimbonye. Ariko uko ngenda nkura mu buryo bw'umwuka nshobora guhagarara ahantu hamwe ndakomeza kwideplasa ntabuja tabanje gusimbuka ngo mvuge mu ndimi, ariko imbaraga z'Imana zirimo zinkoreramo z'Uwiteka zigakora ibitangaza bigakoreka kandi ntasimbutse tavuze mu ndimi cyane. Nagira ngo mbabwire ngo ni data ukora. Ntabwo Imana ikora ari uko twabanje gusimbuka no kuvuga cyane no gutera imigeri no kuvuza karuru no kubita amashi no kuvuza ingoma no kuzana ibintu byose abaririmbyi ngo babanze baririmbe tubanze tuje mu mwuka. Abantu bazavuga ngo reka turirimbe tuje mu mwuka, nituje mu mwuka tubone guhanura. Reka mbabwire ngo data uko tugenda dukura nasanze nakuze noneho mu buryo bwo kwizera, sanga noneho shobora gukora ntari kumwe n'abaririmbyi, shobora gukora tari kumwe n'abanyamasengesho. Tugitangira ntabwo nagendaga njyenyine mu gusenga, ntabwo nakoraga ndumwe, twakoraga turi timu abinginzi bane nibura. Hakaba hari umuntu uriho winginga kugira ngo abadayimoni babanze bahunge bave ku gatuti. Naje ku gatuti hari abandi bagateguye tabanje kugasengera. Kubera iki? Kubera ko mfite kwizera. Amavuta numva mfite aratuma ngera ku gatuti, abadayimoni ibirozi bateze, imyuka yose bateze ize gupfa
tabanje gushiraho abinginzi ngo babanze baje gutegura imitego, babanze bakore ushamburizi. Ushamburizi ni abantu bafata ibirozi, bafata imyuka, bafata ibiheko biteza ahantu hatandukanye. Ni amagufwa, ni amaso y'abantu bapfuye, ni imisatsi y'abantu bapfuye, ni amenyo y'abantu bapfuye. Umunsi umwe nagiye mu bitaro ngiye gusengera umurwayi, pasanga umukecuru arwaje umurwayi. Ambonye ngiye gusenga, umukecuru afata ikijigo agikura mu gikondorero cye, arangije mu gikondorero, abana bato batazi igikondorero no kuvuga ngo ni mu mweko, agikuramo aragitamira, niho mureba. Noneho ndibaza, ntabwo nohereje abashamburizi ngo banze baze bashamburiye ibiheko umukecuru afite. Umukecuru ntabwo nakimwatse, kandi nariho mureba mba naranakimwatse, ariko sinabikora. Ariko nohereza umuriro w'isengesho kugira ngo utwike ca kigirwamana, ca kijigo yatamiye. Isengesho rirasenya. Ushamburizi yo gusenga cyangwa se y'abasenga y'abantu bafite kwizera, iyo tugenda tuzamuka tugera mu rwego, nubwo ntafata ibirozi, bateze ku gatuti, bateze ku marembo, bateze mu nzira, bateze ahantu hatandukanye, ariko nshobora kuhagera kavuga ijambo rimwe gusa bigahunga. Nshobora no kuhagera tiriwe mzereko, ntabibonye, bigaceceka, bigasinzira, bigapfa, bigashira imbaraga kubera amavuta. Ayo mavuta tuyahabwa niki? Tuyahabwa nuko twirinda ibyaha, tuyahabwa nuko twabaye inshuti inkoramutima z'Uwiteka. Kwizera ntabwo kubaho gutya gusa, kuragaburirwa. Impano ziragaburirwa, impano zirarya, impano zikenera gufatwa neza. Impano z'Imana zigaburirwa niki? Zigaburirwa no gusenga, no kwiriza ubusa, no gusoma ijambo ry'Imana, no kwirinda ibyaha. Iyo twirinze ibyaha, impano zirakura, impano zigira ubuzima, impano ziragenda zigakomera, impano ziragenda zikaba nziza. Mu myaka irenga 30 iyo ntaza kwiriza, shitani bayaranyishe nkiri muto, shitani bayaranyishe nkiri umubebe, satani abayaranyibye mfite imyaka 10, satani ashobora kuba yaranyibye mfite imyaka 15. Ariko kubera ubuntu bw'Imana, kubera gukora kw'Imana, Imana yarandinze, Imana irandinda kugira ngo uyu munsi mbe niho mfasha abantu mahanga atandukanye, ibihugu bitandukanye, amoko atandukanye, abakomeye batandukanye, aboroheje batandukanye. Kubera iki? Kubera impano ibikurimo. Iyo mpano rero iragaburirwa. Igaburirwa niki? No gusoma Bibiliya, ijambo ry'Imana, gukiranuka, kwitwara neza, kugira ubuhamya, kubana n'abantu neza, kwegera umushumba, kwabwira nti mushumba, ndu umukozi mu itorero uyobora, ndu umupastori mu itorero ushinzwe, ndu umuvugabutumwa mu itorero ubereye umwungeri, ndu umudiakoni, ndu umukirisitu usanzwe. Ndaje kugira ngo mfashe, undere, unyobore, ungire inama, mbashe kuba umukozi w'Imana mwiza. Rero impano zigenda zikura. Narakuze, uyu munsi shobora gufasha abandi bantu. Narakuze, shobora gutegeka imyuka y'abadayimoni ikagenda. Narakuze, shobora gukoresha amazi dufite dukoresha twebwe ni inyange, ni Nile, ariko shobora gukoresha amazi yakozwe yavuye mu ruganda, ari aho ngaho, kareba umuntu urwaye kanseri, urwaye sida, kamubwira nti fata amazi. Kubera iki? Kubera ijambo. Kubera iki? Kubera kwizera. Kamuha amazi asanzwe yanywaga n'ubundi agakira kanseri ukoresheje amazi. Kubera iki? Kubera gukura mu kwizera, kubera gutera intambwe, kubera ko namaze kumenya ko data adakeneye ibintu bihambaye, nta miti, nta yindi miti ikenewe kugira ngo Imana ikore, ahubwo ni ijambo ry'umukozi w'Imana, ni ijambo riva mu mutima wizeye. Umuntu ukoresha kwizera ninde? Ni pastori, ni bishopu, ni abahanuzi, na abigisha? Ni umuntu uwo ari we wese. Kwizera nagira ngo mbabwire ko ni impano igomba kubana n'umukristo, akavuga ngo ndashaka kwizera ko Yesu ari umukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwanjye. Hari ukwizera ko kwakira Yesu, kwemera ko Yesu akubera umwami ugakizwa, ni byiza. Hakaba no kwizera kw'ibitangaza, kwizera kuzura abapfuye, kwizera kugarura ibintu byawe byapfuye satani yibye yatwaye akabinyaga.
bikongera kandi bikagira gute bikagaruka. Muri deliverance niyo tuza tudelivera. Deliverance nyikora niyicariye mu cyumba cy'amasengesho cyangwa se ndi ku gatuti, ndi mu rusengero, tabanje gukora ibintu byinshi cyane. Abantu bamenyereye ko deliverance, gukorerwa deliverance nuko bagusengera ugata ubwenge, abadayimoni bakagusinziriza amasaha 5, ukavuga ngo bansengeye ndahwera, ngo abadayimoni bavuze basakuje, ukabona kumva ko wabaye deliver. Ariko nagira ngo mbabwire ngo deliverance nyikora online, kayikora abantu bari muri Amerika, ndi mu Rwanda, ndi muri Afrika, bagakira bakaba deliver. Kubera iki? Kubera ijambo riva ku mutima wizeye niryo rigenda rigakubita ibihome. Nkuko natangiye mbibabwira, Imana ntifite limite. Imana ntabwo wayitangira, ntabwo wayihagarika. Kwizera rero kuri Imana, guherekejwe n'Imana, tikuza guhagarara, ntakiguhagarika, ntakikwitanga imbere. Ushobora kwibaza ikibazo nkagisubiza muri aka kanya. Ikibazo abantu baribaza ngo none se Imana ihagarika urupfu, ihagarika umuntu wari ugiye gupfa ikamwongerera ubuzima, cyangwa se abizera ntibazapfa? Abizera bazasinzira, bazapfa. Kubera iki? Kuko akazi kabo bari bashinzwe gukora kageze gute? Karangiye. Iyo karangiye barataha. Ni ikibazo nkeka tekereza ko murimo mwibaza. Ni ukuvuga ngo umukozi w'Imana iyo arangije akazi ke, Imana iramucura. Abantu bizera bafite imbaraga zikomeye zo kwizera, abwira Imana akayibwira ngo Mana, ibi bintu nkora nubaka ubwami bwawe, sinkagera ubwo nsenya ibyo nubatse. Ni ukuvuga ngo yarisengeye, Imana iramuzi. Niko Imana yatwaye Enoki. Imana yamutwaye kubera ko ayumvira, ayikunda, agendana nayo. Kubera ko agendana n'Imana, Imana imurinda gupfa, Imana imurinda kunyura mu rupfu, iramutwara. Kankubwire ngo niwizera, Imana izagukorera ibintu bikomeye. Ibyo ukeneye, ibyo wifuza, Imana izabyuzuza. Tuzakomeza iki ni icyumweru cyose tuzakomeza kwigisha hejuru yo kwizera, kugira ngo muze gukomeza gutekereza kuri iri jambo. Reka mbasengere. Data, ndagushimiye, uri umunyembaraga, uri mu buzima bwacu. Kweretse abakurikira ijambo ryawe, ubarememo ibyiringiro no kwizera gukomeye, kandi ubaha umugisha. Impano bafite zirerwe nawe n'abashumba babo, kandi bazagere ku buzima bwiza. Ndifuza ko bazagera ku gihagararo gishitse kandi gikwiye. Bongerere ubuzima bwiza kandi batere imbere muri byose, mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abaha umugisha.